Reka dutangire tubifuriza amahoro y'Uwiteka, dutangire tubifuriza guhirwa muri byose murimo, dutangire tubwira tutabatameze neza cyane, nyagasani akomeze aborohereze kandi akomeze kubafasha ibintu bigende neza cyane. Iyi ni Sport VAR, mumaze kubimenyera, nago ku munsi wo ku cyumweru cyangwa se weekend yose muri rusange, ishobora kurangira tutagize ibintu tuganiraho biba biri kugenda bivugwa mu isi y'imikino. Murabyibuka ko ari ibintu twabasezeranyije ko tugomba kuzajya tubikora, turaje rero tuje ngo tubirebereho hamwe. Hano mu Rwanda igihe kiri kuvugwa cyane ni za transfer, mumaze kubimenyera. Za transfer rero zirimo zagenda zica ibintu byabaye imiriro, amajigo kabisa arimo aramanuka umunsi ku munsi, ubwo cyane cyane cyari gitashywe cyangwa cyari gitegerejwe n'ikipe twa Rayon Sport. Ese Jonathan Ifungai Faso yamaze kuba agera I Kigali, nibyo abantu bari bakeneye kuba abamenya. Ese Jonathan Ifungai Faso araza gusinya, hanyuma mwagiye mwumva n'izindi nkuru za Joaquim Mojela, ese byo bimeze bite? Byose tugiye kugenda tubirebera hamwe. Hanyuma apari y'ibyo ngibyo ku mugabane wa Burayi, Crown Lines yamaze kuba umukino w'ikipe Arsenal noneho official ku mugaragaro, abafana b'ikipe ya Arsenal Football Club nizere ko bo akanyamuneza ari kose. Umusore agomba kuba abakinira kabisa mu myaka iri imbere, ni umusore umeze neza cyane. Deal ye irangira ni miliyoni 105 z'pound, ikipe ya West Ham yamaze kuba izikenyereraho. Hanyuma apari y'ibyo ngibyo munyemerere ibyo mu Rwanda uyu munsi, tuze kubikesha cyane bita MNBC, kuko munabyibuka tuganira mu kiganiro Sport VAR turi kuri radio live ku munsi kwa gatanu, yari ari muri operation hari ya Munzove arimo agenda akurikirana, ntabwo byarangiraho no ku munsi kwa gatandatu yarakomeje MNBC. Ejo mu masaha rwose y'ijoro twavuganaga nka saa saba z'ijoro, saa munani ambwira ati aracyari ku kibuga cy'indege Kanombe, aracyari kureba ibiri kuhabera, aracyari kureba ikiri kujya mbere, aracyakurikirana muri Rayon Sport. Ubu tuvugana kuri aya masaha hafi y'isaa kumi z'umugoroba, mu by'ukuri ameni saa cyenda z'umugoroba eme tuvuganye, bisa nkaho aribwo ari kubyuka, yaryamye nko ku isaha nabwo y'isaa tanu. Nagarakazi kaba koroshye, nakazi kaba gakomeye. Munyemere rero tumushakishe ku murongo wa telefone uyu mutaramu MNBC, kugira ngo turebe niba hari byinshi yagenda atubwira cyangwa se yagenda tuganiriza, twumve byinshi bihari. Ubwo muraza kumwihanganira ko bataje kuri kamera, none ikibazo cyo kuruha, ariko aho kugira ngo mubure amakuru, twiyemeje kubikora mu buryo bwose bushoboka. Turaza kugerageza igishoboka cyose kugira ngo ibintu bize kugenda neza cyane. Ubwo tumushakishe ku murongo wa telefone rwose, ne time ari buze kuba abonetse, ibintu biraza kuba abimera neza cyane. Hanyuma ko by the way dushimira abantu bakomeje gukora subscribe, dushimira abantu bakomeje gukora subscribe kabisa, muri ni by'agaciro, mukomeze mukore share and like. Hanyuma ku murongo wa telefone eme nibizi, uratwumva neza? Ndumva neza cyane. Nibyo narindimo mbwira abantu kuri Sport VAR, mbabwira ko harimo operation ikomeye cyane, urugamba amasaha y'ijoro numva gutararyama, mbabwiye ko aryamye ku isaha y'isaa tanu z'amanywa, ubu turi hafi ku isaha y'isaa cyenda, urabyutse ugiye kubaganiriza ibimaze kuba. Eme, iyo operation imeze gute? Umwanya ni wawe yinjiremo entre ta dite twanzika. Bana murakoze cyane, ngira ngo umwanya ni ukora n'ubuyobozi, nubwo nari nimaze kubyuka amagaye rwose ku meza, ariko reka mbanze dukore iyo operative mu nzira. Ikintu cyitwa meza cyo gihoraho atari umuntu yasubira, sibaze ko umuntu ngana bagiye bafate muri ngahe kaza ntabwo kaba koroshye. So ngira ngo ni operasiyo tuzakora cyane ku munsi w'ejo, ku buryo burambuye mu rukiko rw'ubujurire. Ni operasiyo tuzita operasiyo Wakina. Operasiyo Wakineri. Wenda nko mu buryo buvuna ku minota nka cumi n'ingahe, wenda twayicamo ngira ngo ni akantu afite nka operasiyo ka y'umusore bita Jonathan Ifunga Ifaso. Ku munsi w'ejo ku masaha y'isaa tatu z'ijoro nibwo rwose yari amaze, wenda nko kwicara aruhuka, gufata akanywaji kamwe ka mbere, ari gutanga utuntu tw'udukomande tw'ahantu yari agiye kuryama hano mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali. Operasyon. Uretse tukabona tukabwira felicitasiyo umuntu bita
Nta kibazo. Imana transfer izina. Nta kibazo. Uyita general ikipe ka Kiyovuzwa. Eh. Amaze kongera gutorerwa kuyobora association Kiyovuzwa mu kanya gatatu rwose ni inama. Iri kubera aho ngaho kwa Rando cyangwa se Sherando. Inteko rusange irarangiye. Inama inteko rutangiye byinshi urumva ayo makuru agomba kuyamenya nk'umuyobo. Eh cyane. Association ka general amaze kongera gutorwa n'abanyamuryango bose nyuma rwose y'uko baye perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport. Amenye nyine ko uyoboye umuryango association Kiyovu Sport ibarizwamo iyo kipe ibarizwamo na company n'ubwo company ariyo imanaginga ekipe. Ati rwose twabonye warabyitwayemo neza cyane. Witwa Karim n'ugomba kuba niwe ubaye vice perezida. Benshi bari baniteze ko ari buze kuba n'umuyobozi w'iyi association. Ariko finally birangiye rwose uwitwa general n'umukubise Njye ndi tayari meze neza. Njye ndi tayari cyane kabisa meze fresh. Aka kano gakamiye operation. Aho umuntu bita Jonathan ifunga ifoto bakajya mu dute numva. Uri kumva na soga se? Eh? Oya njye courage ndazifite man. Eh. Eh. Sinzi atribuza kuza kubihera ngira ngo reka tubiheraho wenda cyane cyane ku hano twari turi kugera tugaruka cyane cyane kubirebana. Nuko umuntu abantu babonye mu nzove ashobora kuba ari Jonathan Funga yafatse uko ngira ngo nanga postinga cyane cyane n'amafoto amwe niyo kibara kugira mu mujyi wa Kigali ntabwo twavuga ko ari w'ijana ku ijana twaramwe expectingagaho cyane ko nyuma naje gukurikirana ko nkaza gusanga kuko wumva ari umukinnyi wo muri La Jeunesse noneho kwinjira ku myitozo yinjiye yishyura Kenya reka ariko kuko kitwa umutego yari ahagaze n'ukuntu yari atsindagiye nk'umuntu w'umujura n'umwataka umuntu wese yanyuragaho asa nk'umubwira ati gerayo ntambuke umutarama buri kimwe nakugurisha kuzi yacu uriya mutarama ntarinzi ko ari faso mwenyewe kabisa ariko ubwo nandi nyamama ndi kwibaza avuga nti amakuru nari mfite atari ivumbi yuko witwa Jonathan Funga ifata ari buze kugera i Kigali ku munsi wo ku wa gatandatu ihendutse bite barandeshaga suruti zanjye zarandeshaga bimeze bite ifunga ifaso nk'uko gahunda twari twatangarije abantu umuntu wagurutse ku munsi wo ku wa gatandatu mu gitondo ku masaha isa mbiri ku kibuga cy'indege cya Kinshasa kugira ngo nibwo yahagurutse agomba kwerekeza igomba birumvikana ariko buriho ugeze akamubanza guca Lubumbashi yego kavuga ngo akimara kuva Kinshasa ngira ngo rwari urugendo rutagoranye cyane ariko nanone rutoroshye buri ndege zo muri Congo hari ukuntu serivisi zari zidakaze cyane nk'izo dusanzwe tumenyereye hari umuntu twaza dutabye kera yajyaga amubwira ati hari igihe rwose utega n'indege muri Congo bikaba ngombwa ko nitwara n'agatabure two kwicaraho siri ni ukagenda uhagazemo kubera uburyo zigenda zihagarara nta ntebe zirimo iyo ndege ntabwo ibaho hafi iyo ndege ntibaho baba bakabya oya ntabwo ari ubukabya ndetse ntabwo ugeze ubona amafoto y'indege bari gushotora nonese ubwo indege yo muri Congo idafite intebe umuntu yafunga umukandara ate se utawufunze ushobora gushiduka waciye mu kirahure aka kirahure si ave hafi ukwiye kumanuka ugafata agataburete kawe ukicaraho neza agataburete
Kereka gafungiye ibyuma. Okay, no, Eme, uwo bita Jonathan ifunga ifasa noneho tumwinjiremo fresh operation ye kwanza donc ubwo ari tubwiye ko yagurutse Kinshasa. Nandi kuvuga ni yagurutse Kinshasa. Mm. Ya filme ya hatari. Ya hatari. Yibuze kumanuka ikagenda ahantu bita kuri Grand Barrier, ko banavuze kuri Petit Barrier. Harukuntu haba hari muvuma nini utakwizera. Ya ishobora guhita itanga amakuru. Ibanga rikomeye n'amakuru atari buze gusohoka. Mm. Ariko aba niyo mpamvu n'abantu ko tugaze ko tuzabaha amakuru yizewe. Nari nafashe ubusirye. Mm. Ahita za direct kabisa. Agomba guhita za direct. Direct. Ndabyo modoka ngomba kuri kwihuta. Nuko ndako umugabo yita gimukasa. Yera afite tikende yasafite tazenzani zoro. Igomba kwita mutsiza Kinshasa ariko none acika nombe na Rwanda. Ah! Iryoshera. Iyo operasyon ko ari bibazo. Eh. Aha. Kandi kuva rubavu basa nk'abahagurutse rubavu masaha saa kumi n'ebyiri n'indi minota mikeya, kuko hari wenda n'ifoto n'ibikunde na ejo nibwo nzayishyira hanze. Yego, abantu bamufotoye bari kugenda bashopinga utuntu two gushyira mu modoka gake gake. Babamukubise iryera babamuri ifoto abanyarubavu. Abanyarubavu ariko bataramenya ngo ni nde. Eh, bakabateka umuntu uko mbona ashaka we. Ariko umuntu umuntu atagimbuka se ngo mbuka se abantu baramuzi. Yego. Kabisa. Umutaramu izo foto zera tuzagenda tuzishyira ku mugaragaro ku munsi w'ejo. Kandi tukoze tubangura. Wenda kuri tamwe turagerageza wenda tuze gushyira nk'imwe muri izo ngizo. Yego.
hanyuma ikintu cyakurikiyeho aha umuntu bita Gibukasa yabwiye umushoferi amwe ati wowe ugomba kandagira imodoka cyakubonagira n'icyo byibuze ku bishaje ne operator tugomba kwatwogeza mu mujyi wa Kigali akselera utitaye ku bikamera byo ku muhanda leta yadazishyura ni bafata aramubura misiranani kabisa arabuka umusaza arambwiye ati ndavuze ndabandi ubutisiga ariko kubwa amahirwe ko radari zanjye ziza kumpa makuru yuko uwitwa Gibukasa ndetse n'uwitwa Jonathan Funga Ifaso n'umushoferi bari kuzamuka bageze za Musanze ah ndavuga ngo ikintu gishoboka ni ukuza kubategera ahantu bita ahantu bitano ku gice cy'inyoni kumva nta handi hantu ushobora kuba wanyura kugira ngo umuntu ntakubone cyane umva nyine ya giti cy'inyoni ni ku giti cy'inyoni umufite na kiri kuvuze ngo ngiye gukata ndi utse Norvege ariko n'ubundi waba wamubonye kumva n'inzira n'imwe cyane ushobora kuvuga ngo ndajya gutegereza mu henda nko mu mushi cyangwa nyabugogo ugasanga wenda nk'umuntu araje cyangwa puwaruru cyangwa cyiza cy'ibisagara nta wamenye n'umba yari umwe muntu ku bantu baje mu ibanga rikomeye ni Faso ego ya kanjyo hanyuma ikintu cyaje gukurikiraho nuko naravenye kan bencungira hafi ngira kantu gakiye gakiye yamenye ibyo ariryo ndavuga ariko ibyo bintu ariko mbikorewe mu rugo kugira ngo ziko n'umwanya wo kwirezereva ego namaze kumenya neza ko imodoka iraza kwagira amasaha y'isaha ariko ntibushoboka kindi aba bari buze guca muri izo nzira hanyuma bakajya ku kibuga cy'indege gikora namaze kumenya amakuru y'uko gukata afite indege ya saa sita z'ijoro kandi cyane yagumye kuri sapasi yo kuri Kanombe ego ikagufata ukasigara ariko moto ibisesere iguruka urabumbwira ati rebira track nge nani tureba gusa nta bindi ndimo kabisa umutara munangu yanjye noneho nsasa batandi bari wese ndigendere mu kazi umutara moto taxi voiture ndigendere mu kazi ntacyo bitwaye twanaheza bikanarangiza cyangwa nuko ndibuze kubona inkuru zine nkuru mu kikarambe ntabwo tujya twumva amakuru ntabwo tuba tuzi ko ibintu bigoranye kugira ati ngaragure babyumva byarangiye batazitere tayari tayari bavuga bati barahavuye ariko muri cyane amakuru menye ko mubaye bari sonatine bari gushopa imutono bukansa ari buze kugenda yego kandi mu dutebye igomba kugitwara bukansa kugira ngo kinaje direct ya muzamuka nyine akaba n'indi
Ego. Hanyuma bafashe ubutsinda bati umutaramo cyo kumuraza ari hamwe mu bantu bakora kujyana na yashwa n'amasezerano. Mhm. Yapatse kiba munsi ya rengo bahita gutana. Yabashinwa se? Yabashinwa. Ego. Çiçi. Ndahabona ara imbere 250. Ehe. Ndabona muri kumaruka muri kujya muri rompo nyiro yabona umbere uko tetsa wa muhanda wa rubanza utanyiboye. Yego. Ngo hakurya mu kerekezo cyo hakurya bya muduka na ibo tsamu. Yego. Bivuze ngo ndewe nasaba kujya gukata rumwe yari ishe mu sosonative yitanye kuzamuka ijya mu karomo. Ngiye mu kujya nzanza baza kwa kwita cyangwa gukata ya rompo yose atakwizeburuka. Ngiye hagaruka nkayikurikira. Yego. Ego. Turazamuka tugera kuri gare nyanza modoka tarashwa cyangwa tubigenza bite. Mhm. Ndabona iyo ndose ntabwo kadasiri kugendera iyo bagenderaho. Reka twese tugende gutyo. Ego. Ese no cyaba twakomereje tugera tugera mu Karumuna. Ah tumukimara kugera mu Karumuna. Mutara kwa mbere wamuye ko nasanze abasekirite nka batandatu. Ego. Umuntu yafata umuntu uri hano yambaye ikabutura yambaye ibintu by'amapapa. Ah. Kwa kishyamu zihana atari umukiriya. Ego wenda twihuta cyane kubera wenda twihuta cyane kugira ngo dite turangiza operation wenda bitewe n'ahantu turi gukorera na situation hari wenda umaze kugera ngo mu karomo na nyine donc umaze waje kumenya ko ari wewe unatubwire wenda niba byanarangiye dire yasinye ubundi dusoze wenda ibindi bize kuba party tu ku munsi wenda weje ni party tu tuzayikora kandi n'umuntu n'ikamba tuzaba mu cyari cyane ku munsi weje yego ndabango hachi minota nk'itanu umaze kugera ngo byizira hera kose ari iyo ngiyo rizo nyamukiri cyane n'imodoka y'amanyamahanga Ego. Aruna Musa wo bita majari wa Kobla. Mhm. Yaravuze ati ntabwo numva ari ibintu bidasanzwe. Ubu kimwe muri mazi yemo tuzatandatu abona kujya muri Defa Energia. Kuri uyu mutara mwina kimwe nawe na muri banki mbayo. Uyu musore bita Aruna Musa. Mhm. Yafashe ko Jonathan Faso kuko kuri yenda tuvuge nko kandi sekare nka Rodrigo de Paula ajya kutamera. Amubwira ati ngo shyemo tuntu tutatu.
Ego. Ego. Ego emeye no kuvuga ngo dusoza tugana ku musozo nk'amasegonda 10 Joaquim Mojera yamaze gusinya ewa na sante sana none ubu ngubu wakongera ukiryamira urabyemerewe Asante sana, asante sana. Urabyumva rero mutaramo mene bizarakoze cyane. Yarakiri ku meza, tuvuganye nyine rwose kiri ku meza. Nuko ngo ko babimeze muri operation ntiba byoroshye kubona amakuru. Hanyuma ibya Declan Rice munyemere tuzabigaruka cyane mu kiganiro ku munsi wejo n'ibindi byinshi biri kuvugwa mu Rwanda twari turi kuba updating ibigezweho twashaka kubabwira iyi operation. Hanyuma Sportival nakagaruka ibiganiro byo birakomeza bijyeho umunsi ku munsi kandi we love you so much. Reka tukongere.